nurira aramwira ngo ejo nzapfa watokesha ndangije ndamubaza ntuvuze nguke ati ntabwo nyumva ati dore mbese uzuwe n'umwuka w'agasuzuguro ndirwe kwihana ngo Imana ikugire neza ugende wejejwe nta hantu urupfuri burucikire ejo zapfa nari ndi mu masengesho y'iminsi itatu ntarya ntanywa uwo munsi wari uwa gatatu amasengesho wari umunsi wa ryari joro rya kabiri ngomba gukora irindi joro undi munsi ni joro nanone goba nahise numva ibyuya bizamuka mu mano birazamuka mu mavi numva ntangiye gususumira numva ntangiye munda igifu numva gitangiye kwikaraga ntangiye ko ejo nzapfa numva ni hatari ndageje ikintu nakoze nahise mva muri icyo cyumba cy'amasengesho iryo joro bitangenda ariko ntekereza ngo ejo nzapfa wagiye wabyemeye se none se yari umuhanuzi yavuze kandi avuga mu izina ry'Imana kandi nagerageje kubaza ngo asubire baragwira batuzu uyu mwuka w'agasuzuguro rero ubwo mpita nsohoka mu cyumba ndagiye kongeye kuguha ikaze wowe udukurikiye ni kuri Gorogota TV ni televiziyo yanyu mumaze kumenyera muri benshi reka tubashimire mwebwe mwakomeje gukora subscribe mugatanga ibitekerezo bitandukanye inkunga zitandukanye kuko mwabikoze bibavuye ku mutima imbere za kamera za Gorogota TV tuhafite umugabo wambaye ishati nziza y'ubururu arakeye n'urukara rw'isine afite inyenya nziza araseka neza agaseka nkaho ntambere kafite yitwa Pastor Emmy wende bindi yaza kubyuvugira mbabarire ko muvuze mu izina kuko twagiye ducyaho kenshi ko nta mushumba uvugwa mu izina ariko ndibwira ko nta gasuzugoro karimo mushumba umeze neza meze neza Daniel meze neza ndashima Imana kandi ntango se ngo gucyaha kuvuga umuntu mu izina reka muri iki gihe abantu bakuye kubahambo bakaba basirimutse mu mitima bakaba bohotse umuntu akavuga ikintu kimurimo apana kuvuga icyo bamushyiramo ahubwo akavuga ikimurimo burya bababuzaga kubivuga ariko mu mutima wumva wabivuga ariko noneho rero bivuge kubera yuko wumva bikurimo nk'ibisanzwe rero nitwa Pastor Emma ndashima Imana ndi umugabo ushima Imana ndanezerewe kuba hano kuri Gorogota TV Imana ibahe umugisha Rwanda ukuze ntazi ko imyaka ya ingana yaravuze ngo ni mwonkwe musubire yo ntamahwa murakoze cyane nubwo benshi muri iryo jambo rivuga gusubirayo nta maho usanga abantu ntago rivuze umuntu ari ikanga cyane kubera ko uko isi igenda ihinduka ariko nta kibazo abana n'umugisha kandi kwakira umwana ni iby'igiciro kinini cyane uzi uteruye umubebe umureba uba wumva ari byiza cyane rero urakoze cyane murakoze pastor reka tunyaruke gatoya mbere yuko dutangira n'insanganyamatsiko reka tugusaba utubimburire n'isengesho yego data nyaguhora ku ngoma turagushimye turaguhimbaje tugushimiye yuko wakoze umurimo mwiza hagatangizwa iriyerekwa ryitwa Gorogota TV kugira ngo tujye tuza tuhavugira ijambo ryawe abantu bahumurizwa imitima kandi bakomere mu mitima rero ndahangaha nyemerera ntabari nge uraha ahubwo abari wowe uhagaragara cyubahiro cyanjye kibure haboneka icyawe abantu bose badukurikiye kuri Gorogota TV bahumugisha kandi ubagirire neza data nyemerera ikiganiro tugiye gukorera ha kibe ikiganiro kivuga imbaraga zawe no gukomera kwawe kandi abacyumva kigiraho kibavana kigire n'ahandi kibashyira ni mu izina ryo ryera Yesu Kristo amen amen pastor nyemerera aka kanya nifuje ko twaganira ngizo umugisha ko kwakira nka pasteli ushyumbye abantu uhora n'abantu benshi batandukanye hanze ahangaha hari imvugo iriho yitwa nta myaka ijana uratambuka ngo nta myaka ijana umukobwa w'imyaka 5 ngo nta myaka 5 wenda ndakabije imyaka 10 nta myaka ijana umuyingimbi nta myaka ijana inkumi umubyeyi ubyaye umusaza nta myaka ijana iri jambo nta myaka ijana nk'umupasiteri uhumuriza imitima y'abantu uzi ko ijambo ry'Imana rivuga urabivuga hiki nawe wemera ko nta myaka ijana njyewe cyo mbivugaho ntabwo nemeranye n'abavuga ko nta myaka ijana kuko uyu munsi ijambo ry'Imana icyo rimbwira yuko twebwe abari muri Kristo Yesu ubundi icyo Imana yadusezeranyije
yadusezeranyije kuzinjira mu mva zacu dushaje. Muri uko kwinjira mu mva zacu dushaje rero ntabwo harimo kuvuga ngo nta myaka ijana. Reka mvuga iki kintu. Nabwira abantu yuko yagakwiriye kugira igitekerezo kimeze gutya. Akavuga ngo mu gukizwa nemera ko nta myaka ijana. Ku muntu ushaka ubugingo. Ni ukuvuga ngo kirano ku uyu munsi nk'umuntu uzapfesha. Ariko nibigera mu buzima busanzwe ukore akazi kawe ka buri munsi nk'umuntu utazapfa. Sinzi niba iki kintu cyumva. Uyu munsi niba ushaka ubugingo nabyemera ko iyo mvuga ikoreshwa. Kuko gukizwa uyu munsi nabyemera kukizwa ugakizwa nkaho ejo hadahari ugahora ushaka gukiranuka uyu munsi ariko noneho niba ufite akazi aida uracuruza ukora business ugira gute business yawe yikore nkaho isitazigera irangira kandi uyikore nkaho utazapfa noneho nujya kuvuga ngo nta myaka ijana urabaho mu buzima budafite intego kandi nemera umuntu yagakwiriye kuba abaho mu buzima bufite intego ubuzima bufite intego n'ubuzima bumeze ubuzima bufite plan ubuzima busaving ubuzima buvuga ngo kuko iyo mvugo ya nta myaka ijana irasanga umugabo afite bitanu kanyanywere n'ubundi nta myaka ijana wasanga umwana w'umukobwa aragira gutya barishora mu ngeso z'ubusambanyi reka tugende dusambane dutwike n'ubundi nta myaka ijana ni ukuvuga ngo iyi mvugo ya nta myaka ijana irimo kwica abantu mu mutwe ni ukuvuga ngo umuntu uvuga ngo nta myaka ijana nta n'icyizere cyo kubaho afite nta n'ibyiringiro by'ejo hazaza afite ariko ndagira ngo njye mbabwire ijambo ry'Imana ryo riravuga ngo haracyari ibyiringiro naho igiti cyatemwe kizongera gishibuke ikindi Dani ya Bibiliya iravuga ngo uko umutima w'umuntu utekereza uwo muntu ni kwari uko ibitekerezo kuko abantu twitondera amagambo tuvuga Bibiliya iravuga ngo ururimi nirwo rwica kandi ni narwo rukiza ururimi nirwo rurema sibyo yavuze ngo habeho Imana yaravuze ngo habeho ururimi rero nirwo rwica kandi ni narwo rukiza uyu munsi niba ushaka gutera imbere Bibiliya iravuga ngo tuvuge ngo sinzapfa ahubwo nzarama Dawidi niko yavuze sinzapfa ahubwo nzagira gute nzarama uyu munsi rero wikwiyaturiraho amagambo avuga ngo nta myaka ijana why kuki ushinga business uvuga ngo nta myaka ijana kubera icyo worora uvuga ngo nta myaka ijana kubera icyo urimo urajya kubyara uvuga ngo nta myaka ijana urabyara biki niba utazabarera bari mu gikorwa barimo biyahura abo batabizi kuko ubuzima ubundi ahantu bupangirwa ni mu mutwe iyo mu mutwe hatekereza neza ibintu ukora byose bigenda neza ni ukuvuga ngo iyo mu mutwe we hadatekereza neza urwo ngo kudatekereza neza ntabwo nshatse kugira ngo ntukane ntibanyumve neza ahubwo nshatse kuvuga ngo iri jambo iyo ryamaze kukujya mu maraso rivuga ngo nta myaka ijana nturi bucuruze nturi bujye gusaba akazi wicaye ukabumizi akubwira ngo ejo uzapfa uretse kuraga no gusezera abona kundaga ubone nkavuga nti kuko kubunda pfuye koko ntago rupfu rwantu rupfu ruzantungura ariko kugira ngo rumenye ntawe fuza gupfa da urumva ikiraha nge ntekereza ko danutegiye kwe nzi ko ndabizi neza ukiraha ngaha urumuzuga ngo ejo uzapfa ufite amafaranga yawe kuri konte ndabizi neza tugatewe data we mpfuye ntagiye kugisenye nafangaga kujyayo eto ugatereka mbanze ngeyo mbanze ngende nubundi uzima sibyo rero hari ikintu kera nkiri mu ndabyuka ndi mu cyumba cy'amasengesho niba umuhanuzi niba Imana yari ivuze niba byari bigenze bite niba ari dayimoni yari muvugiyemo simbizi ariko cyo nzi cyo yari umuhanuzi twemera twese ni kera ntaraba umushumba nari nkiri umukristo usanzwe umuhanuzi ajya mu mwuka ajya mu mwuga ajya mu mwaraza arambwira atumva ukuntu Imana ivuze hari ninjoro twari mu cyumba cy'amasengesho ninjoro arangije barambwiye ati mva ukuntu Imana ivuze Imana iravuze ngo ejo uzapfa barampanurira arambwira ngo ejo nzapfa ndangije ndamubaza ntuvuze ngo iki ati ntabwo unyumva ati dore mbese wuzuwe n'umwuka w'agasuzuguro nandirwe kwihana ngo Imana ikugirire neza ugende wejejwe nta hantu urupfuri burucikire ejo uzapfa nari ndi mu masengesho y'iminsi itatu ntarya ntanywa uwo munsi wari uwa gatatu
amasengesho wari umunsi wa ryari joro rya kabiri ngomba gukora irindi joro undi munsi ni joro nanone goba nahise numva ibyuya bizamuka mu mano birazamuka mu mavi numva ntangiye gususumira numva ntangiye munda igifu numva gitangiye kwikaraga ntangiye ko ejo nzapfa numva ni hatari ndageje ikintu nakoze nahise mva muri icyo cyumba cy'amasengesho iryo joro mpita ngenda ariko ntekereza ngo ejo nzapfa wagiye wabyemeye se none se yari umuhanuzi yavuze kandi avuga mu izina ry'Imana kandi nagerageje kubaza ngo asubire barabwira batuzu uyu mwuka w'agasuzuguro rero ubwo mpita nsohoka mu cyumba ndajya nyomba gahoro gahoro ndagenda njya mu kageto kanjye nabagamo kuryama birananira ejo nzapfa numva ni hatari mu gitondo bukeye ikintu nakoze ntabwo naryamye naraye nicaye mbira imana basi wa mbabariye vuse koko ubu ndapfuye se koko ufite wari utinya gupfa kandi ugomba kujya mwijuru ariko ibyo bintu mpamvuga mu bikura ibyo gupfaro ari inyungu kumukiriza cyo kujya rutegemwe byanahanuhe kandi ugomba no kwezwa wapi nahise nibuka ibintu byose imana yambwiye nibuka ahubwo iki nagutangaza njya gukizwa njyewe njya gukizwa imana yambujije kwiyahura njye nari napanze kwiyahura uburozi nabukoroze mbushyize mu cyayi mbureba imana niyo byo sinshaka kubutanga n'ubundi buhamya nagiye mbutanga igihe kinini ariko uru imana niyo yampamagaye ubwayo mwijwi gatatira amagadi manweri wikwigirira nabi ndi imana nzakugirira neza ariko icyo joro nari ngiye kwiyahura noneho mariye kuyigeramo rezo mbona ubuzima butangiye kuryo mbabarire cyane kandi wari ufite icyo gihe se ngo byibuze ubwo gutijeri ko kubunda naho nari nakagira icyo gihe yavuze reka nse mbanze ngire gute niriri nuko buracya mu gitondo ndarya noneho twasengeraga kabuga niyo ndavuga nereka njye gusenga basi ninza no gupfa mpfire mu rusengero ko barambwiye ati ntabwo biri bugere nimugoroba n'ugere nimugoroba udapfuye uze umbwire sinzongere guhanura nyuma yaje no kugwa uwo muhanuzi yaratuye hariya za Nyagatovu yaje no kugwa ubu nta gisenga yabivuyemo ariko nuko none cyabaye rero nari mfite amafaranga ariko ndabuga nti ninjya mu modoka ishobora kuza kugwa akaba ari rwo rupfu rwanjye za kugenda nano umuhanda wose ngenda cyane borodire nkayirenga nkagendera mu byatsi reba kuva Kimironko nkagera ikabuga n'amaguru nirinda kujya mu modoka ngo ngize kugwa rero njya mu rusengero nicaraho pastera ndeba turebana mu maso basi imana gira icyo uvugira muri pastera ndapfa cyangwa se ndi bupfe rwose imana rwose barasenga bigera mu mwanya saa cyenda bagiye gusoza bavuga batabanyabyifuzo ni muza ahangaha ndavuga nti bose ntashye nta kintu wabuze hari umuhanuzi uharuhanura nanyereje ndacunga ndavuga nti rekanye nempfukama imbere yiwe nkimupfukama imbere gutya uvuga nti munsengere imana icyo arambaza ngo ni iki arandeba arambaza ngo ninde wakubwiye kuri bupfe ndamureba nti ninde wakubwiye kuri bupfe atumva nkubwira imana uko ivuganye nanjye irambwiye ngo nitera bwoba ry'abadayimoni arambwira ngo ninde wakubwiye ngo ureke amasengesho abgane none se bamhanuriye ko ndi bupfe rero nanga gupfana inzu nshonje ndabanza ndarya kuko nandi masengesho nari maze iminsi nsenga n'ubundi igisubizo kivuyemo havuyemo gupfa gusa urumva nari bugumye nsengereye arambwira atumva nkubwire imana irambwiye ngo nabadayimoni banyuze muri uwo muhanuzi kugira ngo baguce intege ko amasengesho wari uri umusenga yaravuze ikintu gikomeye ku buzima bwawe amasengesho nyavamo gutyo ariko ndagira ngo nkubwire mu mutima wawe harimo ikintu kivuga ngo nubundi ejo nzapfa nubundi ejo bizarangira nubundi nta myaka ijana ubaho mu bintu byose ukora ubikora nabi nta kintu ukora kirambye nta kintu ukora giteye imbere simvuze yuko gupfa ko tutazapfa yego ariko urupfu nta muntu uruhitamo nta n'umuntu uruhamagara ahubwo abantu ntibagira ibyiringiro iyi mvugo ni imvugo irimo ikangurira abantu ubunebwe njye nkurikije uko mbibona no kugira ngo abantu baba bakene ugasanga abantu iyi mvugo ni iy'abantu bakennye mu mutwe none umuntu ubivuga akwiriye kureba influence agira mu bantu ni iyihe
nukuvuga ngo uri influence ugira mu bantu ugasanga hari uburyo abantu bakwibonamo kandi kibabaje noneho kijya kureba ugasanga biteye n'agahinda nuko abantu iyo mvuga igenda isakaramo ari urubyiruko ugasanga n'urubyiruko cyane ruvuga ngo nubundi nta myaka ijana nukuvuga ngo urubyiruko ni rwejo hazaza urubyiruko nizo mbaraga z'igihugu noneho urubyiruko noneho rudafite ibyiringiro rudafite ejo hazaza ibaza urubyiruko rwose abantu bose baramutse bavuze ngo nubundi nta myaka ijana ni kibazo pastor wenda dusa nkaberekiza no kumusozo umuntu utizera we utazi imvugo y'Imana nicyo bibiri ivuga uyu we no kumurenganya nabigira gakeya ariko nubwo nawe wamuhaye inama ukamuha n'inyunganizi ariko nk'umuntu ni pasiteri ni umuvuga butumwa aba mu rusengero azi ikijambo ry'Imana rivuga ariko nawe yirirwa ari muri nta myaka ijana mu bashumye esuwa wa muntu uri munsi ye ukiri muto yugikeneye kumureberaho urabizi ko nkamwe bashumba abantu babitegerezaho cyane bakafite rugero nk'uwo muntu azaba ari kuraga abo ayabereye ikitegerereza azabara guhe murage rwose Dani muri iki gihe biragoye shitani yarizamukiye ikuzimu arizamukira raza hano ku isi azana iba navuga ngo yazanye imitwe y'iterabwoba y'abadayimoni araza arashimuta abakozi ku murimo nukuvuga ngo ntabwo uyu muntu uyu mupasiteri cyangwa se uyu muvuga butumwa cyangwa se uyu mukozi w'Imana sinavuga sindi ku ruhande rumwe nagakwiye kuvuga ngo ari mu buyobe ku rundi ruhande nkavuga ngo ntabwo azi Imana ariko ntabwo nahita mbivuga gutyo ahubwo dayimoni muri iyi minsi ibintu arimo akora arimo arabikora mu buryo bw'amayoberane ni mu buryo bw'amayoberane kugira ngo yigarurire benshi ni ukuvuga ngo ni bya bindi bivuga ngo mu minsi y'imperuka azaza ibihe birushya ubwo abantu bazaba bafite ishusho yo kwera bakagaragaza ishusho yo kwera buriya hari ijambo Yesu yavuze avuga ngo hari abantu bazavuga ngo mwami mwami ntutwibuka ko twahanuraga mu izina ryawe noneho ariko ngo nyuma ngo ababwire ngo ntabwo nigeze kugira gute kubamenya aba bantu ndagira ngo nkubwire ngo nta muntu inka ntigiyoberwa inka ngenzi yayo nta nubwo inyana y'inka igiyoberwa nyina cyangwa se ngo imbyeyi yoberwe yayo no kuvuga ngo uyu muntu impamvu azagenda asanga Yesu nuko yarazi kari wakorera no kuvuga ngo hari abantu bazi ko barimo gukorera Yesu ariko ku rundi ruhande barashimuswe batabizi bakaba bakozi ba shitani mu bundi buryo no kuvuga ngo hari abantu babereyeho gusohoza imigambi ya shitani hano ku isi no kuvuga ngo umugambi wa shitani ni ukugira ngo arimbure benshi ni ukugira ngo yice benshi ni ukugira ngo ayobye benshi ni ukugira ngo asitaze benshi ni ukuvuga ngo rero iyo cyane cyane kandi buriya reka nkwereke hari ikintu abahanuzi batye bakunda kwibeshya sibyo dukunda kukibeshya cyane ugasanga nk'umuhanuzi araje rwagatitiratiri iravuze ngimanije kubica yego birashoboka ko ari twebwe twicaye hano muri iki cyumba imana ikavuga ngo imanije kubarimbura twicaye hano muri iki cyumba ndaje ndabihanuye buriya ntibigutangaze yuko nubwo ari njyewe binyuze mu kanwa buriya ntibigutangaze yuko iryo jwi ari njyewe rimanukiye kubera yuko mu bari bari muri iyo sara nanjye ndimo niyo mpamvu kubwira ngo nutunga agatoki kamwe ugatunga mugenzi wawe wibuke ko hari izindi zigize gute zikureba hari ikintu rero uyu munsi bashumba bagenzi banjye bakozi b'Imana abahanuzi banyamasengesho iki dusengera itorero ry'Imana kandi kindi tureke kumiragura ibyo tubonye byose imvugo zose zije ibintu byose bije ugasanga urafashe ibintu byose bije ugasanga urafashe ni ukuvuga ngo Paulo yabivuze neza aravuga ngo bene data mwirinde kugumya gukuza iby'amajyambere ibintu by'amajyambere rero urasanga abantu barushaho kugenda babikuza barushaho kugenda babizamura bakuza ibyo imvugo z'amajyambere imvugo ziterambere imvugo nyandagazi Paulo yaravuze ngo wirinde ya migani y'abakecuru ari magambo udakwiriye kuvuga ayo ni ya migani y'abakecuru gusubiramo bya bintu bidafite agaciro umukozi w'Imana ni umuntu ukwiriye kuba abantu bose barebera umva Dani ndi umushumba ndi pasteur ariko
sigeye wicara twibuka rige twakoreraga Imana mu minsi yatambutse watambuka ari uri pasteri bavuga baturiye ni pasteri ukabona ufite icyubahiro ufite agaciro ni izina riryoshye ni izina rigize guti ku pasteri ni umuntu barahamagawe n'Imana ariko Dani urugura bikururuka byumva pasteri ni ukuba ambasaderi w'Imana hano ku isi ariko urabyumva eh iyo mpagaze imbere y'abantu ubwo nda ambasada mpagarariye Imana kuko Imana iri gukorera muri nge umubiri wanje ni w'Imana irimo ikoresha ako gaciro urakumva noneho rero niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo bakozi b'Imana mugende nk'abakozi b'Imana keze mwirinde mugende nk'abakozi b'Imana mwibuke ko muri abakozi b'Imana bagabura iby'Imana riraho ngaho hari imvugo zitagakwiye kuba zirango mushumba itagakwiye kuba navuga kuko icyacu ni ugukomeza abantu muhumuriza abantu banjye yego kandi kindi reka twemere kuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Amen. Ijambo ry'Imana niko kuri nibwo buhanuzi butavangiye. Ijambo ry'Imana niwo muyoboro, niyo nzira yonyine izabasha kutugeza mu ijuru. Bivuze iki rero? Ikitari muri Bibiliya mukozi w'Imana. Kirinde. Amagambo yo gutebya, gushyushya inkuru, kugira gute byirinde. Urakoze cyane Pastor. Urakutura gushimiye ku magambo meza utubwiye. Reka tuvuge ngo Imana iguhumugisha. Amen. Reka dusoze bakunze ba Gorogota TV tubifuriza amahoro n'imigisha mukomeze kubana natwe. Amen.